turakwitabye karamenya gasani anga kuri buri munsi kuduhamagaye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen amahoro bana b'Imana ni muhumure Imana iraduhamagaye kujya ngo tugendere mu kuri kuri uyu wa gatandatu w'icyumweru cya gatatu cy'igisibo tariki 18 2023 isomo rya mbere ry'umutwe cy'umuhanuzi Hozea umutwe wa gatandatu umurongo wa mbere kugeza kwa gatandatu abayisraheli barabwirana bati nimuze tugarukire Uhoraho ni wadukomerekeje kandi niwe uzatuvura ni wadukubise azomora ibikomere byacu nyuma y'iminsi ibiri azaba yaduhembuye ku munsi wa gatatu aduhagurutse maze twibanire nidushishikare kumenya Uhoraho nta shiti azatunguka nk'umuseke ukebye azatugeraho ameze nk'imvura yuhira imyaka mbese nk'uko imvura yuhira umuhindo mbese nk'uko imvura y'umuhindo isomye ubutaka Imana irasubiza iti yewe Efrayimu nkugenze nte koko nawe Yuda rwose nkugire nte urukundo rwanyu ni nk'igihu cya mu gitondo cyangwa ikime cyumuka ako kanya nicyo gituma rero mbahanisha abahanuzi ngabicisha amagambo avuye mu kanwa kanjye kandi urubanza rwanjye rukazabagwa gitumo nk'urumuri kuko shimishwa n'urukundo kuruta ibitambo no kumenya Imana bikandutira ibitambo bitwikwa iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 51 ikimana ishaka n'urukundo si ibitambo mana yanjye ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe kubera impuhwe zawe nyinshi mpanagureho ibyaha byanjye nyuhagiraho wese ibicumuro byanjye maze ugize icyaha nakoze igitambo cyanjye si cyo ushaka naho nagutura igitwikwa n'icyakunezeza ahubwo igitambo Imana ishima ni umutima washengutse mana yanjye ntuzirengagize umutima washegeshwe kandi wihana kumpuhwe zawe ugirira neza Siyoni maze wubake bundi bushya igice za Yerusalemu nibwo rero uzashima ibitambo byategetswe ibitwikwa hamwe n'ibiturwa burundu maze baturi ibimasa ku rutambiro rwawe ikimana ishaka ni urukundo si ibitambo nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu ivanje ntagatifu kwandiswe na Luka umutwe 18 murongo wa 9 kugeza kwa 14 muri icyo gihe Yesu yongera guca uyu mugani awucira bamwe bibwiraga ko ari intungane bagasuzugura abandi bose nuko aravuga ati abantu babiri bahuriye mu ngoro baje gusenga umwe yari umufarizayi undi ari umusoresha umufarizayi aremarara asengera mu mutima we avuga ati mana ndagushimira ko ntameze nk'abandi bantu b'ibisambo babahemu babasambanyi mbese nk'uriya musoresha nziba kurya kabiri mu cyumweru ngatanga kimwe cya cumi cy'urwunguko rwanjye rwose umusoresha we yihagarara kure atinya no kubura amaso ngo ayerekeze hejuru maze yikomanga ku gituza avuga ati mana yanjye mbabarira ngeho umunyabyaha ndabibabwiye uwo musoresha asubiye iwe ari intungane naho urekundi kuko uwikuza wese azacishwa bugufi naho uwicisha bugufi akazakuzwa iyo ni vanjiri ntagatifu kuko uwikuza wese azacishwa bugufi naho uwicisha bugufi akazakuzwa amen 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 bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe Yesu Kristo nakuzwe iwawe Yesu Kristo nakuzwe iwanjye turi buze kumererwa neza kandi tukabaho neza koko uyu munsi kiriza umbyacu duteguriye amasomo aryoshye cyane akureba najya kandeba nk'umunyabyaha turi mu gihe cy'igisibo turi kwitegura gushyikira pasika kugira ngo tuzukane na Kristo aho dusabwa guhinduka ngacika ku ngeso ngareka ibicumuro byanjye maze koko yerekeza umutima wanjye ku Mana uyu munsi Imana duteguriye ingeso tugomba kurwanya mu mutima wacu yitwa ingeso y'uburyarya bityo ibyo nkoze byose ngaba umunyakuri ngaba inyangamugayo nawe rero mu Kristo muvandimwe hamwe nanjye tuze kurangiza ahangaha twabaye inyangamugayo turi abanyakuri bityo nitube uko dushaka ahubwo tube uko Imana ishaka kuba inyangamugayo kuba umunyakuri gusenga mu kuri gukora mu kuri kugendera mu kuri buri munsi uyu munsi mu isomo rya mbere umuhanuzi Hozea arakoresha inshinga ebyiri zidufasha kwegera Imana no kuyegurira inshinga ya mbere ni ukumenya inshinga ya kabiri ni ugukunda ubwo yageze ati nimushishikare kumenya Imana nta shiti kandi shimishwa n'urukundo kurusha ibitambo no kumenya Imana bikandutira ibitambo bitwikwa amen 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 n'umurimbyi wa Zaburi aratwibutsa ikimana ishaka ngo ikimana ishaka n'urukundo si ibitambo amen mukristo muvandimwe ni kangahe uri umukristo
uhora imbere y'Imana utangi ituro ari rya kiliziya ari ugufasha abakene ya migenzo yose ukayirondora hirya no hino. Ariko se ibiri mu rukundo hirya y'ibyo ngibyo hari urukundo n'urukundo rwihishemo cyangwa asaga urwango kwiyerekana kwiyerurutsa ngo bambone bashime bampa amashyi bankomera amashyi. Twibukiranye ya migenzo itatu nyagasana dusaba kwitaho mu gihe cy'igisibo kugira ngo tumererwe neza: gutanga ifashanyo, gusenga, gusiba no gusiba ikibi, ariko ibi byose bigakorerwa mu ibanga. Aha njyewe rero kugira ngo niyerekane akenshi nkunze gutanga itangaza ati muze mufate ifoto ndi gusenga, muze murebe ukuntu ngiye gukora ibikorwa by'urukundo, muze murebe ibintu byose nakusanyije ngiye gufasha, muze murebe ukuntu nafashije. Ibi byose tukabikora twiyerekana, tugambiriye kwiyerekana gusa aho kugira ngo Imana igaragare muri ibyo ngibyo twakoze. Ni kangahe nerekana ibitambo byanjye natuye aho kwerekana urukundo Imana ikunda? Imana ni urukundo, niyo ngomba kugaragaza, niyo ngomba kwerekana. Turumva muri ifashiri uyu munsi iyi nkuru y'abantu babiri bahuriye mu ngoro, umusoresha ndetse n'umufarizayi. Bahuriye mu ngoro baje kugira gute? Bari baje gusenga. Byumvikane umuntu wese yigiramo inyota yo gusenga. Uri umufarizayi urabikeneye, uri umusoresha urabikeneye, uri umunyabyaha urabikeneye. Tukibuka ko Yesu Kristo aciye umugani agira ngo atwereke icyamuzanye ko ari ugukura abanyabyaha, wowe urimo nanjye ndimo, ibyo manzi, abasoresha ndetse n'abandi bose bari kure y'ingoma y'Imana. Ariko Yesu Kristo agatwereka uburyo twebwe abafarizayi n'abigishamategeko dutanguranwa tukishyira imbere ngo nitwe ntungane. Nuko bikaza kurangira koko ndi gucira abandi urubanza nibo abanyabyaha, kandi koko nanjye ari njye munyabyaha rwimbi. Ni bya bindi by'uko nyine ntunga abandi urutoki rumwe, nyamara eshatu ziri ku njomba. Ni nk'aho baje gutura Uhoraho nyine ibitambo baje gusenga, ariko turaza kumva aho batandukaniye ku ijambo ry'ukuri. Umwe n'uburyarya, undi ni ukuri. Umwe aravuga ibye akivuga ibigwi koko, akitaka kitakuma. Uwo ni umufarizayi, akavuga ibyo yagezeho ibyo yakoze, kandi koko nk'itegeko yabyubahirije neza. Ni nk'aho iryo tegeko ryanditse gusa mu mutwe, ari kurondora ibyo yakoze byose abikuye mu mutwe, ariko mu mutima shwi ntakirimo, kuko nyine arangije kugwa ahandi habi. Ari gusebya umuvandimwe we, ari gucira umuvandimwe urubanza aho kugira ngo muzahure, ahubwo atangiye kugira gute? Atangiye kumusebya. Kimeze nk'uriya w'umusambanyi, igisambo gusa, mbese nk'uriya musoresha. Ibi gatwibutsa abakristo bavandimwe, ntiducire gusa umufarizayi urubanza ko natwe ari igihe tujyana n'abagenzi bacu mu isengesho, twajya gusenga tukaba dutaramye kuri mugenzi wacu, turi kumunegura, turi kumunenga, dore uko kimeze, dore uko cyambaye, uko gisa gusa, n'ibindi byinshi cyane. Ubwo turi kunenga bagenzi bacu tukababonamo ibintu, aho kubabonamo ubuntu bw'Imana, tukababonamo ibintu, ikintu shosifiye, aho kumubonamo umuntu nawe uje kwegera Imana. Ni kanganya nica mu nteko abaneguranye. Mu gihe Imana ibiri guca umugani ngo iwucira abakristo iti aba babiri cyangwa batatu bateraniye abanyambaza mba ndaho hagati yabo, na shitani nayo burya ibiri guca umugani igira iti aho babiri cyangwa batatu bateraniye banegurana bari kunengana nanjye mba ndaho hagati yabo. Nguko shitani ikunda ahantu turi kuvuga abandi nabi, aho turi gusebya abagenzi bacu, aho turi kubaharabika. Kiriya kimeze gutya, na kiriya. Ese mu Kristo muvandimwe, uwo ni kanga ujya wica mu nteko abaneguranye, ukanenga mugenzi wawe, ukamunegura, ukamuvaho ukamujyaho, ndetse yewe atari na kure mu isengesho. Anga Yesu Kristo natwe ashaka ko twakosora isengesho ryacu. Amasengesho yacu kenshi aba arimo uburyarya, kwibona, kwibonekeza, kwitaka no kwitakuma. Nk'umufarizayi wese ngivuga ibigwi, ibyo nakoze ninjye wagufashije, sha sinjye wagufashije, sinjye wakugiriye neza. Bikaza kurangira koko duhereye mu kwivuga aho kuvuga Imana, bikaza kurangira koko turi kwisenga aho gusenga Imana, turi kwitaka aho gutaka Imana, tuyitabaza, tuyitakira, tuyitakambira, ahubwo twebwe turi kwitakambira, turi kwishyira, turi kwizana, turi kwishyiraho njyewe njye njyenyine. Ngicyo ikiranga umuntu wirata. Nakura mu kanwa ijambo njyewe, ninjye wakoze ibi, ninjyewe, inka zanjye, imbwa zanjye, ingurube zanjye, ibimasa byanjye, imodoka zanjye, kiliziya yanjye, abaturage banjye, n'ibindi byose byanjye, njyewe nishyira, nivuga. Uko kwivuga mu Kristo muvandimwe, uzavuga Yesu Kristo ryari? Uzavuga Imana ryari? Niba mu isengesho ryawe ari ukwitaka, kwitakuma, kwivuga gusa, Yesu Kristo uzamuvuga ryari? Aha, ngiki kituranga bikaza gutaha dutashya amara masa, kubera ko
Lo santre icyari kitujyanye Yesu Kristo tujyanye tabo ari kwavuze aho twahere mu kwivuga kwireba no kwibona nguko umufarizayi birangira ari kwibona aho kubona Imana naho umusoresha we bikaza kurangira yivuze ukwari ububi bwe ari kubugaragariza Imana bikaza kurangira kuko yabonye Imana ibyaha byanjye bibwiye Imana iyo niyerekanye ukondi bituma Yesu Kristo ambona koko yambona kangira neza nkaza gutaha koko nakize justifié nkaza gutaha koko naciru rubanza rwanza kwagenze neza nabaye umwere nahure kundi mu Kristo muvandimwe ese mu Kristo muvandimwe mwisengesho nawe ujutaha uri umwere cyangwa ugataha wazanye icyaha kimwe ukaza gutahana igihumbi kandi byaba ibintu bishobora kwicurika nazanye ibyaha igihumbi bikaza gutaha koko ntashye ndi umwere kubera iki nahuye n'Imana mu Kristo muvandimwe nibisengesho ryawe utajye uhuriramo n'Imana iryo sengesho hindura uburyo ukora iryo sengesho nakobye kujya gusenga havaho nahindutse ukundi ni nacyo ntego y'igisibo guhinduka ngahinduka ukundi ngahinduka ntangamiye Imana ngo umunsi umwe hijya kure cyane muri Afurika ngo abagabo bajye gusaba akazi ku mubotse wari ukize cyane nuko bamugeze imbere yumvikane nyine batangiye bamubwira amashuri bize kugira ngo ko abahereza akazi akurikije nyine amashuri bize abafashe koko muri ako kazi bagiye gukora nuko rero wa mbere akaba yari yarize afite za dogutora undi nawe ntabwo yari yarize cyane nize kuvuga ko yize buhoro ndetse nize kuvuga ko atari yarize nuko umubose ngo kare afite ama boutique abiri grande boutique petite boutique agira ngo koko ayabahereze ngana utekereza uburyo agiye kuyabagabanya bombi kujya ngo bakore nuko udoguteri amuhereza grande boutique kuko nyine yari afite mu twafungutse ubwo mpa nyine kwikoresha ko yari mu bintu byinshi cyane nundi nawe amuhereza kabotike gato nyine kari ku rwego rwe ngo nawe akomeze kugacunga nuko igihe kiza kugera koko barakora ubwo bagombaga gukora imyaka ibiri ubundi bagahemba umushahara ukomeye cyane bazacyura mu rugo ubwo bagombaga gukora umwaka ubundi koko bagahemba bikomeye cyane umushahara bazacyura iwabo mu rugo nk'abantu koko bari bari gukazi ubwo umwaka ugiye kurangira wa mubose koko ubwo batahaga mu rugo iwe yarabacumikiraga mu rugo iwe bwacya mu gitondo akabakingurira bakajya gukora nuko igihe kiza kugera umwaka nyine ugiye kurangira bitegura koko guhembwa buri wese agahembwa nyine bitewe nuko yakoresheje ya boutique nuko wa mubose kubera ko ari wabikaga imfunguzo aho bari bari maze bukiye mu gitondo arababwira ati ubu rero mugiye kubarura buri wese ibintu afite muri boutique maze buri wese anzanire amafaranga n'inyungu yabonye maze mpereho muhemba nuko buri buke bose aza gutangira kontorore kugira ngo abakontorore arebe koko n'ibintu yabahaye bikirimo kandi barabyaje umusaruro maze arabafungurira arababwira ati nimugende buri wese arebe mu iduka rye arebe muri boutique ashinzwe arebe umubare w'ibintu agifitemo maze aze ampe raporo y'ibintu afite mu iduka nuko ngo baragenda bagiye ku iduka nuko abakozi bombi bageze ku maduka yabo basanga bombi barahe babibye amaduka yabo yose arangaye ari kubahamagara nta kirimo ngana natekereza uburyo bagiye kuza kwishongora imbere ya bosi ku bintu babyibye kandi uwo munsi wari uwa nyuma kugira ngo batangire raporo y'ibintu byose byari biri muri iryo duka nuko dogiteri kubera ko acunga grande boutique nini cyane arebye hirya areba hino abona koko nta buryo yaza guhinguka mu maso ya bose ngo atinyuke amubwire ko ibintu babitwaye bose yaza kumucisha mu ijisho akamukuraho icyizere wa mudogiteri areba hirya areba hino dore ko nyine yarajijutse bikomeye cyane aravuga ati ubu koko umudogiteri nkanjye ndatinyuka gute imbere ya data buja mubwire ko baraye banyibye ko ibintu byose babimaze mu iduka ubu koko araza kunjisha mu ijisho birangire koko angize umuhemu birangire koko ankuyeho amaboko birangire koko anyirukanye mu kazi ko ndi igisambo maze ajya hirya ajya hino ajya ku baturanyi no hirya hose no ku bandi bacuruzaga na bacuruzi maze ajya kuri banke gusaba inguzanyo n'ahandi henshi mu bacuruzi kugira ngo yongere yuzuye ya boutique hato bose nyine naza gukontorora aze gusanga koko boutique icyuzuye nuko bageze imbere ya bose bagiye kumuha raporo y'uko ibintu byagenze yuko basanze ibintu muri boutique bageze imbere ya bose yongera kwabaza ati ibintu mwabisanze muri boutique ko mwaraye mubisize nuko dogutera arabanza maze abwira bose ati yego bose ibintu bya byose biri muri boutique uko naraye mbisize biracyarimo biracyuzuye biracyatsiningiye niko ko nyine yaramaze kubyuzuzamo maze agera ku mugaragu wa kabiri wa wundi utari warasomye utari warize maze nawe wa mugaragu aramubwira ati umva rero bose narangaye ibintu byawe nasanze babyibye
inzu nasanzirangaye nta kintu na kimwe gikiri mu bintu wanshinze byose babitwaye ubu rero umbabarire rwose nararangaye nabaye umuhemu umbabarire umbabarije nabaye umuhemu ibintu bya byose babitwaye nta na kimwe nasanze nuko nagahinda n'amarira menshi mu gihe ari kurira yumvikane yibaza uburyo agiye kwishyura ibintu byose bya bose ibicuruzwa byose bya bose bya biri muri butiki akabyishyura nuko rero mu gihe buri wese arangije gutanga raporo yuko byagenze dogiteri yari yiteguye koko bagiye kumuhemba by'agatangaza nk'umuntu koko wacunze grande boutique kandi koko nk'umuntu washoboye koko gucunga neza ibintu bikaba bikirimo nuko rero bose ngo arababwira ati bana banjye rero muri ikaritie ahangaha abantu baradushomba cyane baratwiba hari abajura benshi cyane rero muri iri joro abajura bari baje gutwiba kubera ko umutima wanjye uri muri ziriya boutique niho hari ibintu byanjye niho hari ubukire bwanjye nahise njya kubifata ubundi bishyira hano mu rugo butike zanyu zose ibintu byose biri hano mu rugo nabikuye muri butike mwacururizagamo ubundi bishyira hano mu rugo ngaho fora ubyo to guteri yarebye amaze kumva ko bose ariwe wari wateruye ibintu bye byose abishyize mu rugo none ko abeshye ku bintu byose bikiri mu iduka kubera ko azibanga yakoreyeho nanone araza kubigenza gute nuko bose abwira wa mugaragu wa wundi bari bibye ati ubu rero wowe kubera ko ugaragaje ubunyangamugayo umbwije ukuri ko ibintu utigeze ubisangamo ahasigaye uzajya ukorera hano mu rugo uzajya ucunga ibi bintu byose byo muri urugo ari bya bindi byari biri muri grande boutique n'ibyo bindi byari biri muri petite boutique byose niwe uzajya ubicunga sibwo se dogutera atashya amara amasaha atahiye gusa kujya kwishyura ya myenda bya bintu yatse muri ya maduka y'abandi wa mwenda ya credit yanguzanye yagiye gufata kuri banki kugira ngo yuzuze cya bintu kandi koko baraye bamwibye kandi koko bya bintu baraye babitwaye dogiteri mbega wowe nguko bakristo bavandimwe natwe uko nyagasani adushinga ibintu ariko icyo ashaka ntago Yesu yewe ko tuzahomba ntago Yesu yewe ko tuzahura n'ibibazo hano ku isi ahubwo icyo ashaka nuko tuzamubwiza ukuri ko ibintu byagenze igihe cyose nguye mu ikosa ngaba nasaba imbabazi iyo cyose nguye mu cyaha ngaba natinyuka ngaza gusaba nyagasani imbabazi aho gukomeza kungikanya ibyaha ku bindi nkomeza nungikanya ibyaha nkomeza kwiba nkomeza kubeshya nkomeza kumwa mwanya nkomeza gucabiranya nk'aba dogiteri uyo dogiteri arashushanya umwigisha amategeko ndetse n'umufarizayi bafashe amategeko y'Imana mu mutwe docteur de la loi nuko rero tugakora imigenzo y'inyuma tugatura ibitambo tukabeshya Imana ariko tukibaza cyakini nyagasani yatubwiye ati si igitambo shaka ahubwo n'urukundo tukibagirwa urukundo iyo ndi kubeshya mugenzi wanjye burya mba ndi kumwanga nyine iyo ndi kuryaje mugenzi wanjye mba ndi kumwicisha mba ndi kumwanga nyagasani rero cyatwifuzaho nuko twamubwiza ukuri ko byabaye kose kuko nyagasani ntayobe ko ndi umunyabyaha ntayobe ko ndi indangare ntayobe ko nkora ibyaha ndi umunyamafuti ariko icyo ashaka nuko namugarukira kamwereka umutima wanjye wose ubundi akangira neza ngiyo butike kuko tuzacunga za grande butike kubera iki ubunyangamugayo ubudahemuka kwirinda kuba umuhemu nawe umukristo muvandimwe uyu munsi nyuma yo kumva itegeko ry'urukundo nyuma yo kumva itegeko ritandi yose nyuma yo kumva uburyarya bw'uyu mufarizayi cyangwa umwigisha amategeko va ku buryarya reka kubeshya cika ku binyoma maze uvugisha ukuri uvuge ibintu uko byagenze ngiyo Imana bose wacu buri gihe ifite imfunguzo z'aho turi n'igihe twarangaye Imana ikomeza gucunga ibyo yaduhaye igira ngo natwe koko tuyigumeho tuyinambeho maze ikomeze kutugira neza ni kangahe ibintu by'Imana nkomeza kugenda nyibeshya butike Imana yanshinze bikaza kurangira koko nta na kimwe ntoyemo bikaza kurangira koko ndi kubeshya Imana ni bya bindi muhanga yavuze ati uramutse ucitse ku ngeso yo kubeshya wacika ku byaha byinshi nanjye umunsi Yesu mwiza niyemeje kukubwiza ukuri kose ibyabaye ngakwereka umutima wanjye wose ngakwereka ibirimo byose kugira ngo Yesu Kristo umpindure uko ushaka atari njye uko nshaka mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padri Masumbuko na Disilasi wa Diyosezi ya Cyangugu.